byose byatangiye Shema na Batamuriza bafatanya gufasha abashavuye. Urukundo rutangiye kugaboga ku nkombe z'imitima rutakihishira. Imiryango irabambita impumuro na umanzi ntidushyingirana kirazira. Byageze n'aho urugamba rwenda kubagamburuza. Ko Shema na Batamuriza baje kugaragaza ko urukundo rutimirwa, iyi nkuru ntigucike. Urumva nyine nanjye sinjye ni umutego rwose yangushije.
Shema, ugeza uca umugura wawe nyuma koko? Ndakabura umuhuza wanjye do. Ibyo sinkabikore n'iki gihe. None se soye uvugiye ko waraye kwa Fidusia? Yewe, nubwo narayeyo ariko icyo ashaka kugira ngo ntiyakigezweho rwose. Ni ukuri? Ni ukuri pe. Ntacyo nigeze nkora rwose. Ese ko wowe n'ingorane z'abagabo shema? Bivugwa se, ubu rero nubwo umugome namwigobotoye. Ikibazo kinkomeranye nakubwiraga. Ngo uteze yombi. Nicyuko nabuzamera mbwira umugore wanjye ryose none nagushije ahubwo ngahitamo kumubeshya. Ubwo beshya umugore wawe batamuriza? Yewe. Dona. Aramubeshya rwose kuko numvaga ntabwo nabumera mbariye umuntu. Ko numva ibyo wakoze bidahwitse. None se Dona. Ntabare nkawe koko. Uri kubigenza ute uri. Uko byagenda kose kubeshya uwo mwashakanye si cyo gisubizo. None se ko wahisemo kumubeshya namenye ibyo akubayeho mu zindi nzira. None se ko ngusuhuza kandi wagusa ufite ikibazo kibatamuri? Koko se ko nkubaza ko nsubiza ukwitsa imitima? Urambaza ngo ufite ikibazo ki? Urumva nta kibazo nkwiriye kuba mfite Shema? Urumva ntacyo? Koko nagusobanuzaga gusa ariko ntusobanure n'icyo ushaka? Unyarosaye ntabyo kagadi uko urubanze kumbwira ngewe nakwimenyeye urumva? Mambo batamuri none n'ukuri reka nkubwize ukuri. Wikwira ugufunika kuko ntacyo ntazi. Irorerere rwose. Ariko mana yanjye ubu rwose kuki ntagize intege zo kubwiza ukuri umugore wanjye kari kose. Batamuri rwose. Niko Shema. Wowe nashatse utinyuka umbeshye ko wari ufunzwe mujya bavuga ko wari ufungiye nta n'izina ryawe riharangwa. Amakuru mvuga kandi nyafitiye gihamya niba wibwira ko ibyo mvuga ari bifitirana. Ngewe rwose ntacyo nabona cyo kuvuga. Wagikoreye se nyine? Icya mbere mu ijoro uhamya ko wafungiwe hariya nta n'umuntu n'umwe wahafungiwe. Ibyo wari ubizi? Cyangwa wangize injiji uragira uko wishakiye? Batamuri basigerageza gutuza tuze gufata umwanya tuganire bisesuye. Natuze gutunzungurukisha ubwonko. Ukabyarawe kuko. Reka noneho nkubwire n'ikindi kibabaje by'indengakamere Shema. Ariko se warese kubigarukaho niba ubizi nanjye nkaba mbizi. Ahubwo tukareba kuko. Udashaka ko mbivuga kandi waratinyutse kubikora? Njyewe mbikora. N'ukuri kw'Imana Batamuri. Ariko uratinyuka ukanarehira kuko izina ry'Imana. Batamuri mbabarira basi ndumva ntatekereza neza. Shema. Urahamya kutisebeje ugasumbwa n'inda ugasindukanirwa gutaha umwari kumwe bakajya kugucumbikira. Batamuri muri uyu mwanya rwose nta kindi navuga usibye gusaba umutima wawe mwiza kungira imbabazi. Mbo uremera none ukumbwira aho waraye? Waraye kwandi? Ariko wambabiriye Batamuri. Ntushaka kuhambwira? Muri make igihe urimo ni ukunywa na zero. Batamuri se rwose wambabiriye ugaca inkoni zambuka ko ntakwanga. Basi reka tujye kuryama. Ngakugira gute? Aho mbuze n'ikindi Shema? Urabeho. Batamuri. Batamurize garuka! Batamurize! Batamurize! Musenge weya! Mahoro natakele katerwa kakawa garirwa Nabashize hamwe Akele